Ngukoreye twigendere. Ngwino, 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 ngwino. Barambeshye. Oya, ndigende, nta nubwo nza. Igendere, igendere, igendere rwose. Chérie, barambeshye, chérie koko. Ni papa, ni papa, ni Ndagufashe, ndagufashe, manuka uze tujye kuvuza uriya mwana. Nkubiri rwose, ngeze ku buce, mu rugo harasa nabi. Reba imyanda ihari. Gatadora naramwirukanye, nshaka umugore. Umugore nawe agira atya aragenda, ajyanywe na Gatadora bihwehwe. Maze iminsi 3 ntarya, nirirwa nasinze, nkabura untekera, ntabuze ibiryo. Ibi ngibi ntabwo byavamo. Njye ngiye kwemera nture umugore wanjye mu cyura, agaruke mu rugo antekere, ankurire. Naho ubundi nazicwa n'inzara nk'abarubebe. Reka reka, ndagiye, ngiye kumucyura. Ndiyemeje, ndemera mpfukamira, ariko aze agaruke mu rugo. Ibi ntabwo byavamo. Ariko buriya nanjye nabaye umwana. Buriya Gatadowa n'abihwehwe banshutse buryo ki? Nabigenje ne? Buriya bariya bagabo ni babi nabo cyane. Nkubiri ko yambwiye ko mu kaziga haba amagambo, nkabyumva, nkabyemera. Buriya koko jye buriya naramubaniye kugira ngo musige. Ngize Imana nkabona arancyuye, nkaba nazongera kwivumbura ngo mvuye mu rugo. Yewe, reka ntegereze ndebe ko yazaza kunyura, ndebe amaherezo y'umugabo wanjye. Nkubiri, Nkubiri. Ndakumva, Kiziri mudugu. Rwose ubwo uzi bya Gatadowa, nta nzoga namunywereye. Ntayo. Gatadowa, ibyo bya Gatadowa si byo nkubaza. Reka ngusobanure rwose, mudugudu. Mudugu, Gatadowa ariya utashye akabari, agurira abantu, nanjye arangurira. Ubwo rero rwose mudugu, Ibyo si ntubizane. byo ngushakira. Okay, niba atari ibya Gatadowa nshakira, akira gati ube wicaye. Umva Nkubi, nta makuru ya gitifu w'akagari wandusha? Kizikore bamubwire, sibye kwirirwa bahiga we n'abihwewe, nta yandi. Sapa, ko atize kwinjira, byagenze gute? Nyirakagari ntabwo yageze hano? Yahageze. Kandi wasanga byose yabimubwiye, ndakuzi. Oya papa, nta birenze yagushakiraga, ahubwo wowe wahombye kuba atahagusanze. Nkomba kandi yaguhita ajya kumfunga. Oya, ntabwo ari ukugufunga yagushakiraga, ahubwo ni kugira ngo wa murima wacu uri hafi y'ishuri, wowe na Kiziko yabashaka ngo mujye kumusinyira. Yaba we, tumusinya ngo bigende gute? Ibahagura amashuri nyine, umurima nyine abaha amafaranga. Eh, Mana y'u Rwanda, ubu se Kizirika arabizi? Reka nkwereke rero Nkubiri, nkuwaguha uyu mudugudu w'Akaziga ukawuyobora. Wumva se ahubwo mudugu, nari ngiye gucyura umugore wanjye, ariko ndabiretse, nzamucyura ikindi gihe. Uyu mudugudu w'Akaziga ndawuguhaye, wiyoborere. Kora ahangaha nongera ubwa kabiri. Ubu nk'ubu ngiye kuba umukuru w'umudugudu? Uri umukuru w'umudugudu. Kaziga ndaje nkatengeneze we. Mudugudu nabiretse, niyirukanye, nabiretse. Ngiye gutengereza Akaziga, nawe ujye undeba n'Akaziga. Tugiye gutera imbere cyane. Njye Nkubiri ndashaka n'ubuyobozi burerwa. Weki. Nkubi. Yego. Nawe reka mbe nigendeye. Nsigarane izo nshingano. Urakoze Ngende cyane. byiza. Kiziriko mudugudu nako ntabwo ukiri mudugudu. Kandi Sa ubu ni Nkubiri mudugudu, Nkubiri mudugudu. Ngize Imana mbonye ubuyobozi. Bihwewe na Gatado turaje tuburane udakora umuganda. Reka mbanze nkubaze. Ngaho mbaze. Banza ubwire ibintu ngo bya Nkubiri ngo bimeze gute? Nkubiri se? Nkubiri nyine yaraje hano, muha amacupa 7, ambeshya ngo azaba afite urwawe. Ngiyo yararunyima rero. Mana yanjye, none ntacyo naba numva uri kubyumva, ntacyo waza umbwira uri Ese njye nabigenza gute? Iki se nase ubwo urumva utaramombeje wagicucuwe? Ibyo ngibyo ni ibyawe rero, si Ukora ubwo ukanura ni jyewe wiyanze. Ibyo ni ibyanjye se? Amafaranga yagira urumva azagendera aho ngaho? Kiziriko, Kiziriko, mudugudu uri hehe? Uranshakira ikiri hoye ko ntakiri mudugudu wanyu? Na n'ubu telefone y'umuyobozi nturayitaba. Wagira ngo nyitabe bafunga. Nari gusobanura buryo ki wimuye inteko. Noneho umuganda uwujyana mu murima wanjye, urumva nari gusobanurira gute umuyobozi w'akagari? Ye, uzi igihombo waheje? Ikihe? Umukuru w'akagari yaguhamagaraga agira ngo uze udusinyire ariya mashuri. Uruzi uriya murima wanjye bagira ngo bawaguriremo andi mashuri, none bahahaye undi. Uzi akayabo kari karimo? Uzi igihombo nagize? Ubuyobozi bwose namaze kuhankubira, ubu se arabunsubiza? Kandi byose ni amabara yawe. Udeshabi we! Ni sawa pe, nta kibazo. Ariko ntacyo uri kubona? Ntacyo mbona pe. Basi zina n'ikintu urimo kumva? Oya, ntacyo ndi kumva. Ubu aka kanya tuvugana njye nkubira ndi umuyobozi w'akaziga, umukuru w'umudugudu. Uravugisha ukuri se? Cyane rwose. Neza? Cyane. Basi se uzagumya ungire umuhwituzi? Mwiriwe gatatu. Rero neza muyobo. Nta mubiri wageze ahangaha? Ariko nawe uri umutesi, Nkubiri n'ibibazo dufitanye kubona yakandagira ahangaha. Ariko si ubu Nkubiri ndamubona ne kuko? Ntabwo mbizi rwose, aho rwose wihamwigira kuko ntiyanabirose. Mwana yanjye, njyewe ubu ngubu nyoba ahantu ndi bumukure, ubu se ndamushakira? Zareka nigendere. Ntukanamumbwire jyewe, buriya nta ikintu twanavugana. Ako se gikurutu, ko nzi ko muri inshuti na Nkubiri, he wamboneye? Ngo Nkubiri? Nkubiri nyine. Nkubiri asigaye ari umuntu udasanzwe, ubu yagiye mu mahugurwa ku kagari. Ngo amahugurwa ku kagari? Uyu munsi ngo bari banabahemo n'amafaranga. Ngo ariko amafaranga ariko? Amafaranga. Ariko se ayo makuru ubundi urayizeye? Ndayizeye. Ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Ni njyewe wamwishyiriyeho ku buyobozi, none ngo uyu munsi ngo baramuha amafaranga? Ererererererere, ibyo ni ibiki se? Arabunsubiza, arabunsubiza. Uyu igihe wamwishyiriyeho aransubiza. Umva nkubwire, uyu munsi bamaze no kubemeza neza, byarangiye. Ahubwo ubu twebwe tugiye kwa Gatadoha nyine tukujya kwinyotora. Ngo kwa Gatadoha, ngo kwinyotora kuki se ubwo? Nyine gutaha ubuyobozi. Bwande? Bwa Nkubiri. Ni njyewe muyobozi, ibyo kuvuga ngo ni umuyobozi simbyumva, simbyumva. Ahubwo naho duhurira turabonana. Ahubwo reka mbe nigendera, ibyo byawe simbizi. Ibyo byihorere, ibyo byihorere. Tukongera se gatatu? Biremewe. Sogongere mwumve. Uru rwagwa ni rwo ku bantu? Yego ndi wowe, ariko ni wowe wa mbere ugeze hano. Ayayayaya, barakwica nabi. Ko nagize ntese bihe? Huzuyemo umurayi. Huzuyemo umurayi? Sura undi kunywa se? Oya hafi. Umva nkubwire rero, jyewe kera nari mfite umuti. Genda uzane urwagwa amacupa 3. Ngende ndugangahure, mpite nzana uvange urebe ko batanywa bishimye. Akubwiye si imitwe bihe? Imitwe wowe bikore. Ese kuko harimo umurayi? Si warusogongeye se? Njye ntabyo numvise. Ndi kubyumva nyine, si umudungukiriya se? Wowe genda uyazana. Urabinkorera neza abakiriya baranywa bishimye. 3. Biwe. Genda unkorere umuti vuba vuba nkuko abakiriya bataraza ari benshi. Rwose Wihute banguke. Reka nihute. Wihute cyane bose banguke abakiriya bataraza. Nabikoze henshi. Ariko reka nkubaze. Buriya nzoga bihe wajyanye arayishyuye? Ubuzima buja. Ubuzima byatubayeho. Inzoga niho batuzaniye uyu munsi. Ngo harimo umurayi mwinshi, mwinshi, buriya amacupa 3 ngo agende dukorere umuti, azane inzoga ihita iba neza. Aho rubera urucucu. Abakora umuti si yaba muganga mbahe.